Igisheke ndagikuramo angahera? Izuba ni danger kabisa, hano umuntu n'umwe uri mu muhanda ko ni igisheke none ndagikuramo nka turubase kabisa. Wari ufite n'igiteri cy'ijana, ubu ntakimaze, ntakijya n'ikera. Ariko hari hirya nzi ko hari akari akadama kajya kagurisha ibisheke, kamenya nijya kugura ibisheke ndebe ki. Uko ushaka do, ufite ibisheke byiza? Ibisheke byawe byishwe n'izuba, uri kubona bidakomeye. Reka reka, izuba ryahise, urabona imvura itagiye kugwa. Ni izuba rwose. Iyo byawe birakomeye mama. Nk'iki ngiki rwose. Ibisheke si fresh. Kandi icyo gisheke kugurisha gute? Ibi ngiki ni 400 gusa. Ngo iki? 400. Ndi kugura inka cyangwa ndi kugura umurima? Yaba uri kugura cyose ni igisheke. Nose igisheke n'umurima nangahe? Umurima ni 400,000. None igisheke nacyo 400 gusa. Reka nzo nkubwire rero, ndaguheza amafaranga 50. 50, ngo zi 50. Igiceri 50. 50 harimo ifegesi. Nta n'ifegi irimo. None ukanzo nkubwire, nemera n'igisheke cy'ijana. Igisheke cy'ijana ni 2 bose. Ngo iki? Ngo ni hano. Kuri umusazi. Oya, uretse gatoya. Ijana uramwintemera hano. Gusa nagiye kubitoragura se. Ariko abantu nkamwe kanzo nkubwira, ubundi ntabwo mujya mubigura hariya hirya. Babigura he? Abantu nkamwe uzi imvune tuba twakuye mu gishanga. Kandi muba mwakiguze igiceri cy'icumi, kanzo nkubwire. Abantu ongera ngaho, ongeraho tugure mani nigendere, mbabara yanjye kwihuse. Ndagushyiraho 3. Ongeraho iyi ngiyi nigendere. Aya ni 3 hano. Tema, ongera tema araha nigendere. Ni hano. Ako tema ibi bintu wakagabo wagire. Ariko buri ramenze boss. Ndaguhenze. Iki gisheke cyagura ngaha. Ahubwo se undi nasaza 100 amana. Uruzi imvune tuba twahuye. Mbanze numve nimba iki gisheke cyawe cyoroshye. Banza unyishyura ariko boss. Tuza igisheke ndakwishyura, mbanje numva ko igisheke kiryoshye. Nabi umva ukuntu kimeze. Cyangwa uzane mwumvire boss. Kangwe iki? Nta n'isukari gifite. Kuko kimaze boss utari wanyishyura. Ariko watuza ko amafaranga urayabona. Izi tuba twakuye mu gishanga boss. Abacuruzi b'iminsi. Reka mbanze n'iki giseke numve nimba kiryoshye. Aho kirya impereza yanjye. Izashaka sa amafaranga. Mari igisheke utari wanyishyura. Nzan mwishyura none. Jya ntushyure. Amafaranga tuba tuyafite. Gira rwose ndabizi mama yafite. Nka nicyo wabura, reka reka reka. Ariko ubu nampaye 100 boss. Reka mwishyure. Nampaye 100 boss. Mbese igiceri cyanjye kiragiye. Ikivunjije se? Nari mfite igiceri mani cy'ijana. Iyo mikino ijyaniye hirya rwose. Ni ukuri nsanze umufuka wanjye watobotse. Nakujya panshi boss. Oya, rero nyine ngo twumvikane, sibyo? Twumvikane nawe. Hereze ibiceri byanjye. Ese amafaranga ndajya nuko. Reba n'igisheke cyanjye. Ese amafaranga sinari nyafite. Reba igisheke cyanjye ahantu wari kigejeje. Amafaranga nari nyafite. Boss urabona umuntu wakubiswe. Uzi imvune dukura mu kwikorera ibisheke. Ndareka twumvikane. Twumvikane. Amafaranga nari nyafite, sibyo? Umva iyo magambo nanjye. Menyere nawe unyibiye amafaranga. Ntugire no kunsekera kwabyo. Neza. Mani nawe unyibiye amafaranga. Iki gisheke wagishira mu ndakijugunya mu ngarani. Ibyo ni ibikureba neza amafaranga. Nazo ni akagingo kamwe nari ndiye. Reka ariko kose wakiriye. Nyine aka kamwereka nkubwire. Ngajyana igisheke cyawe. Wari wakubitwaho se? Sinye gusubiza. Wari wakubitwaho. Kujya paje. Wari wakubitwaho. Reka twumvikane reka. Amafaranga yanjye. Urahora ari igisheke nurangiza ngo uri kureba mu mifuka yanjye koko. Akabateka mutwe mwabaye. Hano ntago ariho batekera umutwe. Noneho boss, urasiga inkweto wambara. Inkweto se? Izo nkweto urazikuramo, hasi ubundi ziguza angahe? No si izi nkweto zigura amafaranga igiceri cy'100. Ibyo ngibyo ntabwo bindeba, urasiga inkweto. Fata nganga. Ubutekamutwe mujye mu Ni ngani nimba ari byo boss, baranakubye urushi. Ngani nimba ari byo mba ngazifata. Yewe Nyine uranga. Ngazifata. Izi mvune dukura mu kwikorera ibisheke. Naturengera polisi. Cyane. Kuramo izo nkweto wa. Ntabwo ibyo birimo. Kuramo. Umva, reka twumvikane, uransubiza inkweto zanjye. Ndazigusubiza ubwishyure. Kanze nkwereke munde mu mamuzi mutwe turi n'abakene. Cyane se abakire batagendana, ubu ngusabye igiceri cya se? Njye nari mfite igiceri, aya si amafaranga. Aya mafaranga wasanga ari n'ikiwani. Si amafaranga, ngarurira hano nigendere, gira vuba, ntumare iminota, njye ngiye mu kazi. Reka Gira vuba. nkugarurire. Gusa twebwe urabona twabura yo kugarura. Ngarurira. Ntawe ndi kubona. Ngo iki? Nanjye uranyihanganira. Ngo iki? Wanyihanganiye, nkuyemo inkweto, wanyihanganiye. Kureba nanjye uranyihanganira, njye kuvunjisha. Sugira amafaranga, ndazi kukurebera ibintu. Reka reka, ibyo biteka nakumenye buriya. Ibi bishoke bigura amafaranga uhaye. Ndabamenyereye wa. Sigara amafaranga ibinoshi ni akazi, sigara amafaranga. Umenyere. Sigara Ntakwihangane. amafaranga. Nakabaye naguhamagarije polisi ukikagutwara. Sigara amafaranga, ntabwo bino bishoke bigura amafaranga angana. Toka. Njye kuvunjisha. Amafaranga byavuye. Iyi si ikiwani. Reka urari. Hasi wari. Genda jya gushaka ibiceri, uraza usubize amafaranga, ihute. Kumurikira ngo ariko uzi ngo njye ndi umusazi, ankuremo inkweto, narangiza kunkuramo inkweto nsigire utu dusheke twe, nta n'ubundi nari nifitiye inzara n'igice cya nyina nawe wakibye, ubundi kanza nkwereke si ibisheke ubundi zazankura njye muri uno mujyi njye yamagaragara, kanze nkwereke sha. Arambona ibi biraza kumaza, atazanamubeshya araza kumbona. Uramuginga ntazana nze mbirya, azi ngo ntazi kujyana mu mujyi ntabe niyenza biriya nabimaze pe. Jama bwigize ubutekamutwe. Ibisheke byanjye byagiye se? Ibisheke byanjye byagiye. Ka kagabo kanjyanye ibisheke byanjye. Ibisheke ko nasize ibisheke aha ngaha byagiye ko. Ibisheke byanjye byagiye. Ibisheke byanjye. Umurima wanjye disi. Kariya kaginga ndamutse ngafashe. Rupanje. Kinshi. Ni ufite tombazi ibisheke bifite amazi, biroroshye, mbega ukuntu biryoshye, biraryoshye pe pe pe, bifite isukari. Nagufashe wagateka mutwe uri kuryohera uma yanjye. Uma yanjye. Kuryohera uma yanjye.